ndashaka kugira ntanga ubwina abantu mutazi manze mu bumenyi. Uyu mukobwa buteda biju n'ubitayago nta mwere urimo. Nta mwere pe. Ariko ndashaka kugira ngiye ngusobanure inkuru neza kumuzi aho yagiye ituruka nkwereke n'umuntu wese ubanze umenye umuntu wari. Buriya ngo n'inzu dabija afite urumva bugesera mutanazi neza uwo mugabo ngo watumye afunga iyo sikese yatumye afunga amafaranga rwose yagiye gucuruza icyo cyane nino yaguzemo iyo nzu buriya ndakwereka n'ibanga bakoresheje kugira ngo yagoba muzimye rikurikiranwe cyane mana ngo ni igikobwa ni ukuri kw'imana cyadekati ni igikobwa sha nacyo cyarijanditse cyadekati muvuga ngo kiriho kivuga gisa budimano cyarijanditse baragitobora nk'abandi bose yagubura ntago ari umuge sigeze nanijandika muri uriya bintu buriya ahubwo buriya ngo wamurega ikintu bita ikibaba ngo arakimena bombo karatinade nk'ikimogera kinkogora mu itegura n'umugoro ngo iminwa yarumagaye ariko yongera avuga ati mu bantu bakoze ibyaha ngaha mu rwanda basambanyije abana ni njye muntu mubi mu bantu bakunda igitsina namuhire kabamo kwereka wakoresha indaya ahangaha wigeze bamushyiramo abanyamakuru bafite ibintu bihaye byo gukunda amafaranga ibaze nawe kugeza umunyamakuru kuri arabiya abaza perezidenti w'igihugu paul kagame nyiricyubahiro inkotanyi cyane ngo murashyiramo amafaranga ururimi n'umuco bikomeze bitezwe imbere mu rwanda kandi urwo rurimi ni twebwe abanyarwanda ufitiye akamaro ntago ari perezidenti wenyine ntago ari hizi egiserensi wenyine niyo mpamvu nakubwira ngo urebe muhire niri kubona kesi imeze gutya mwe mureba ibintu mumenye neza yuko yagikina imarazira yavuze abantu batavugwa yavuze icyo bita ngo LGBTQ ndagiye sinongera kugaruka muri ibi bintu reka nongere abasore nzi bifuriza gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza aho muri muduherere muherere muri benshi ndetse mbabwira ngo tubifurije ikaze ndetse tubahaye ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi mbabwira ngo dukomeze tukubwe neza aho turi twebwe mu rwanda uyu munsi turi mu gikorwa cyo kwamamaza umukandida bacu bagomba kuzakurwamo uzahagararira u Rwanda ni amatora azaba tariki ya 15 aho nkubwira ngo uzatore utore ukwiye kavuki nawe uzatora ahakwiye njyewe narijanditse bro njyewe namaze kwijanditse rase njyewe igihe ndi kubwira abiri muri ino minsi nta muhanzi uri gusohora indirimbo ngo izarebwe none se reka turi kwamamaza abakandida njye nyine ndavuga reka njyewe burangiye nyuma y'uko nkora entertainment umusitari turamuzi ahangaha umusitari none se aragera nyabugogo abantu bakiruka nyine imibare n'ibimenyetso biri kugaragara njyewe kankubwiza ukuri njya ahubwo ikintu mbura ni kimwe ni umunsi wa nyango nzinjiye muri kariya kumba muhereze ibyo ashaka yigendere kwinjiramo saa 11 njye nzanatanga abantu bose ngende mu igikumwe nigendere kuko ndabona ese arashaka kujya nzime urwo ni uruhande rwawe ari kugira nzime ma ushaka gusanga n'uwakiri afite uruhande rwe ukazasanga n'uwakarunye afite uruhande rwe ariko tugomba gushyira ubusa ubusa bumaze gukana mu rwanda hose ahangaha ni nde muntu wabonye wiyamamaje abantu bo izi ko muri hudu ngena mbere yagiyeyo ni ukuri mbere yagiyeyo uzi ukuntu amukunda sha cyane pe ni umubyeyi umuntu wese uzi ko atazatora ku gipfunsi ni ukwiyamukira hari n'umuntu ejo bundi ngo waguye mu mubyigano i Rubavu nawe ejo baramushyinguye nabonye amakuru uziko abasirikare noneho bari baje banateye amaseri nahise mvuga icyo akoza bro kandi nabo nanuzana n'itangazo rya sosiyete rivuye muri FPR bihanganisha umuryango wagize ibyago reka no kugira amabwire yuko turi mu Nyakabanda ahitwa kuri Urban Breeze ni ahantu bagufite serivisi zitandukanye zirimo ibijyanye na sauna na steam ndetse na massage aho mbabwira ngo uyu munsi bagufite poromosiyo aho ushobora kuba wakora sauna na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose
ku mafaranga 10,000 mafaranga baguciye. Ni muri abazi ya telefone 0794263086. Nshaka kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Nanone ngo ikaze n'ubone nari guhaye. Dutangira none uyu nkuru uyu munsi yatuzindi cyane cyangwa si inkuru iri gucaracara producer Mike Mob kavukire w'inyamirambo. Ahitovira umuzi iryo n'iryo kosa rya mbere ugikora ngiye mbere kutavuga amagambo yagira kinye ku yandi givuga ngo reka twakire yakavukire nyamirambo producer Mike Mob kora ko ngiye bro dignity yangira ndanga kandi ibyo mvuga byose bigira ingaruka nziza impact igaragara ku bantu sibyo zo mechanism de defense bishaka kugira ngo nsindagira ahantu ntago mbikunda ngiye ntago bizongera reka twakire producer Mike Mob w'inyamirambo urakoze cyane yego shawa mfu banyarwanda banyarwanda kazi ndagira ngo mbabwize kuri kusije kwa twicaye hanga kuri Urban Breeze hari nabantu afite ibitekerezo bizima sinigeze numva umuntu wavuze ibi bintu ko biri nabonye urumva bamwe mu bantu bamwe bagenda posting inkuru bavuga amagambo abanyamakuru batazi iki bita umunyamakuru nkabona bijanditse mu bintu atemo baravuga bakavuga ngo inkuru ko ngo wabonye bakina amajwi yego sinaga kwiye kuvuga inkuru ngiye yagonda mwanga nago nakubeshye yago yarampemukiye ngiye mu makuru mfite nuko yago n'inshuti ziwe bampemukiye bakandya amafaranga yanjye yego sinaga kwiye kuza muvuga neza mu buryo ariko umuntu abone nayo postinze kuri Instagram yanjye ari Mike Mob official ndashaka kugira ntanga ubwina abantu mutazi manze mu bumenyi uyu mukobwa buteda biju n'ubitayago nta mwere urimo nta mwere pe ariko ndashaka kugira ngiye ngusobanure inkuru neza ku muzi aho yagiye ituruka nkwereke n'umuntu wese ubanze umenye umuntu wari yego uyu nguyu buteda biju sibyo yego reka nkubwize ukuri mana ya bike none randaburije da biju urumva sumwere man iyi nkunda yihera reka nyiherese reka nyihere mu Buganda sinakwiza mvuga ibintu by'abantu pe reka nyihere muri Uganda uyu nguyu da biju yaturutse mu gihugu cy'u Buganda urumva n'umwana w'umunyarwanda uyu nguyu ku myaka ye urumva 39 ubu nguwa afite urumva ubundi amazina ye nyanyayo bamwita urumva Munezero Rosine abantu batabizi mumenye neza umwita Munezero Rosine uyu nguyu yarafite umusheri ariwe binavuga ko yababyaranye muri Uganda urumva ubita ngo Fabingo Starboy urumva yego ubaranatandukanye we ubwo barawo nyine ubwo ni daddy w'umwana nyine wagiye uyu nguyu bamaze gutandukana mu gihugu cya Uganda akora ku nyine Rosine turabise kubeshyura mukobwa ari mwiza pe asha ibiniga byinshi byaracitse yego uzi kuri guzenguruka ibihugu byose bigize isi kuri akuntu ku mubuno wawe sha ura ngo unayoboye ino isangazira na kurwanira iniga ku kibuno cyawe uyu nguyu bitaruzi ndana ku nguyu bitangongo ngorozine urumva Munezero cyangwa dabijo dabijo mu kuva Uganda zinanga mu Rwanda ndi nkunda yera mwaka 14 kageza aho ngaho yego nibwo yahuye n'umuntu bita urumva nizo wari mwitsinda rya Urban Boys nizo ka boss uyu nguyu baranakunda nyaro bizise ntabyo narinze uyu nizo ka boss barakunda ariko nabo zibinduru ntumve ko byarangiye neza urumva umwaka wa 2014 buriya igihe nizo yakundaga na biju urumva Esaf Madiba ari kumwe n'uwo bita ngo Judite ni wawe mukobwa parafine urumva cyasinze aho ngaho Humble Jizzo yarasebye nta muntu agiraga Humble Jizzo ariko wera umwana mwiza we yanditse afite n'umuzungu se wowe yayibeye ku ishuri yigira ngo ibintu byinu sanga uri umuzungu se bahuye ryari muzungu na abantu ntabwo bazi reka byaje vuba ntari gushaka kunca mu nkuru yanjye reka tukire kuri zivuga ngo Humble Jizzo yarasebye Humble we wari cyane yari afite nta cyane wari ufite warasebye urumva kuba ko sinjaho yongeye iyi story yindi uyu dabiju yaraje anga areba neza ko iri mu Rwanda kubera ko yavuye hanze muri ya Uganda ashaka kugira ngo azamure izina rye akunda ubustari cyane araza arijandika kugeza aho yemera gufata itsinda ry'abastari barimo hari ahantu Safi yarafite umukobwa akundana urumva nizo rero utafite umuntu akundana we nanone yarafatafataga ni kuvuze yirwa akurabizi neza ramu niga kubyana kwanza arabirimbye sha sira guhize ibintu niwe yaje kubona dabije rero barakundana urumva sha dabije amubera umwana mwiza amafaranga yaravanye Uganda yose ayamurunda gacyambara dikize z'umuhondo sha ndabyibuka kera cyangwa urakibuka yebo we aragenda mukora ibintu bishoka byose aramwambika amugira neza yaba n'imodoka yagendagamo n'imodoka y'umuhondo kano gatonya kari kameze nk'akahonda
kamwe bajye gabashyira muri video se za video nyinshi rwagira bakoje harimo kamato kawo karakamato kara kadabije urumva yaramuhaye yeye muguru no kumutiza bajye bamutwaramo nta mustari ugenda namaguru yavuga ati ruzamenyura menye uri umukobwa nafite kiba cyo kugira w afite cyo kugira ngafata abantu badashobotse akunda abantu badashobotse sindi kuvuga ibintu ngende ku kintu nabo nyine yarahombye yarasibye yakuye nabantu yizera abantu bakamwemukira akaba urukundo pe kuko yamuhaye buri kimwe cyose nizo baguhaye buri kimwe cyose man ninzu yabagamo cyaje hano baho hanefirana hava hadi harya n'ikibusagara n'hano hirya ni kibusagara nize kumva iyo ngengo n'isongo yabaga hano ngo za n'ikivugiza kivugiza n'abye kivugiza kivugiza kiragiye cy'abara hano buri iranzu ni dabije ora mukini urumva amutamumufungo bigira gutya rero kubera ko ndabizi neza ingu bitango colors mu biryo gucuza cyangwa urango no yashuti ngo namwambikaga ibyangwa yamutaga ko abishatse kora kora zikamwishyura nyamafaranga no uyu ngu rutadabije rero ikose yakoze rikomeye cyane ni ugusiga umuntu ngandi zaka boss mu kintu kingana kura kikizu kingana kura rero wenyine ngo ugiyanze muri business akijya muri business amusigira imodoka urumva niranzu inzu gara mukodesherezaga iranzu irawe ntago nizaye kubona amafaranga yiguze nadabije cyarage ntago rakona amafaranga ariko ndi so rozo kubwira inyuma yaho ngaho sorry uyu ngo bita ngo nizo byarangiye atanye kuzageza ndutwana hanga hadabije yagiye hanze urumva mu buryo ngo byakaza ariko nakaza gukora imikubano yanyu mwageza akazi Jen intago nakuvuga ndi wingi bro naga style yange kuvuga ngo ndavuga uyu muntu sinaba star abanga cyo nakubwira cyo ariko nabo ngiye gucyo cyabivuje muri kamba ubwino butazi uyu dabiju urumva nimo kugiye hanze asiganizo buka boss mu nzi meze kuriya urumva ni modoka meze kuriya niza tangira kuzahizana ibyana kaza yabitera igitwa sha induru ziravuga dabije aza kubimenya abona birakaza aragaruka akigiye nanga yaraje ta mwaka buri kimwe cyose abaramuturumbuye ni nabwo nizo agiye kuruka bona abantu bose barashatse bagiye hanze bakiza amafaranga barakize we nyine urabona arabuze ubwo yarasebye nawe abarasebye nizo nawe barasebye kangukiye kuririza nizo amakobwa agira gutya gutema ibicera gutema kamodoka ibyo abantu bagiraga imodoka mu Rwanda bari babase mani bari babaze abaste none ntubye arimo ariko ufite imodoka nka ziri no za maserika yari serika nibihonda yarahindaga shaho cyangwa puku mba kinduke iragiye ariko nari sigiye kimodoka sindi kwamaza imodoka yangange dabiju abayigire hanze urumva yego mu kujya hanze nyina siganizo yarasaze mu gihugu byaranze aragenda urumva ajya gukira dire ngo zo gucuruza ibyana urumva ni kama kuri sotse yavugaga mugengo yacuzaga ibyana hari n'icyarakize kumufungisha icyo cyana bura ngo kiracyana cyamufungishije ngo yakinaga dire kuzanga gipeze ngo ku mubosi ngakamwita amufungo ngo nuna gakina umufungo iki n'iki ngo nyine ngo ari dira pimping amutanga nyine yacuza ibyana icyo cyabarana kimufungiye byize ibintu byabaye saganga mu Rwanda sizina ko amufungi ibyo bintu se baramufungiye nyuma aza kugirwa umwere nyine yaraburanye urumva bigaragara ko nyine iki n'iki buriya ngo ninzu dabije afite urumva ugesera yego utanazi neza uwo mugabo ngo watumye afunga iyo sikese yatumye afunga amafaranga rwose yagiye gucuruza icyo cyane ni no yaguzemo iyo nzu amakuru nikagenda avuga hanze dabije umukobwa wacu mukuza avuye hanze aho ngabo bamaze kugira ibibazo kubasaga urumva yafunzwe urumva uburoko maze kuba yabura ari imyaka ibiri urumva ageze inangahura n'umuntu bita Yago Pondate ushobora kwibaza gukira ashatse Yago Pondate ubwo yavuye amageragere yarakeneye hiti bro akiva amageragere yarakeneye hiti sibyo akeneye gusa neza yikoza za Uganda biranga agaruka inangaha hiti abona n'insazi ashaka umuntu yakundana nawe umusitari kubera ko urabizi neza muno urumva yego mu gihe cya korona sibyo imetredi umuntu wakoraga ibiganiro bikarebwa ni Yago Pondate wenyine mutaza kwibagirwa ikintu abanyarwanda Yago Pondate nakoraga ibiganiro bikumbwa abahanzi bose n'abahostingaga hera kuri bariyera weze babushari seno yupete bw'ubujene jenase y'abajene barimo aracujega kanya ni Yago bose ni wagiye bakubita platform niwe kwitega platform yego Yago nandaze kumugara ko ntagari umuntu mwiza urumva kuko nanjye nimvuga ibyanjye nkore nandi yishyiramo yego birangira dabije byo neza sanga nta wundi muntu yagera nawe diru ngo bakorane sibyo amushyira kuri platform ashaka
aragenda ashaka umwana bavuga ko yanyweye amata umwana ashawe nyagatare wanyweye amata gose ikintu bitagaciro kinka uturuka itabagwe yago pondat barakunda nyarwaya nyarwaya sha avuze amateka ya viwe yago avukuru viwe ngende ruhana mirindi ngo viwe ngo yamuhaye ngo urukunda kamisha ukunda abantu sha numva nyine tu yago nyine atatu ndwe tubabaje rero nyine abantu tinaje gukunda nabo ati naje gusanga na rukunda abantu bafite ati mugenye natojwe gukunda abantu aragaza kugaza se uri yagaza kukwica ngo ndakugera arema namuye urukundo niyankuru ya muhatu urukundo nyine numvishe ndahagiye ngo ntari byarangiye dabijeme gukunda n'umuntu bitayago mwese kirasa kamufunze imeze gutyo bitewe nuko yago nawe wira ngo ntago yari imere neza bitewe nuko yaramaze kwikora utuntu tumeze nk'ari gushaka kujya yisuganye ba element amugurukana induru zabaye ibazo urumva ndazo ndazo kwibwiza kuri neza mu ruhande witonde stay tuned aya ndi kukumva neza urumva akunda n'umuntu utadabije dabije raga kamoza kunkeke urane bataramuteraga n'igitwe neza simbiza ginduru zikabindu kukayago no magambo yivugiye yikota injye avuga yuko ngo yamuzengereza gura mukubwa kuri utakumva dabije urwa rukundo rwo gutanga amafaranga arakomeza araruzana abashemu mfungo ya gopondati amushaho mufungo mukuba kumushaho mufungo urumva akora indirimbo yewe namushyizeho mu ndirimbo yiwe ya ndirimbo bita ngongo swingi indirimbo ngo bita swingi yakoreye mu Burundi sinzi ni producer ikoza ninde harye ni fanta sinzi mu projet ikoze gusa ariko indirimbo nayo nibwo banakoze bari mu byo z'inkundo bakoze indi yego yakoze indi munyishi muri mu Rwanda mu Rwanda akoze indi munyishi abantu barazanga none nabyivugiraga ngo barazanga mundi mugo barazanga nyine barazanze bakunze imwe ariko mana amagambo yago impamvu itumye nkora iki kintu buri tutazi yago yakotinze amagambo arimo aravuga ngo wewe wemeye kujya kunteza izo mbwa zawe z'abatinganyi babaye influencer iryo jambo nkiryumvamo imbaraga ziri ku murwanya mwe muze kuzumva rya jambo yago audio voice yakoze urumva arivuga ngo mwege muri kunteza abatinganyi nase mvuga ni inkuru reka ni jandike byarangiye kuba ari mara rwanywa n'abatinganyi nge barandwanyije nzu kuntu merewe nge na yago turi kuri same page mwarasebye twarasebye ubyanga ubye ako niyo nagira sha yago yarasebye cyane zaga yago yasohoye indirimbo zigera ku ijana ariye nzinga ne neshanu sheshatu yazimaze kurenga ashyize n'amarubomo barayanga afata inyogoye bakundaga barayanga inyogoye bakundaga rero inyogoye ko mwakunda cyane none yari turumbuke yari ngende ni bamenye ibyabaye ako mwe muzukura neza murebe neza uyu muntu bitayago aha ha nari marakura ndirimbo suwejo murebe abantu bari bicaranye hari bose nibo bantu bahindukiye bamutera umugongo hera kuri Brian yego sha serishutiye baranashkwanye si bari bicaye kuri hande bari kusangira ngo suweje umugambi imana suweje yaramuturumbukanye twarabyumvishe ugende urumva ugera harya hari harimo ba Kalifani ba Ndimbati no bari yeweza bari yera weza abantu ba Kejoni doruke Joni ako barashari kugasha ya Mike Gardner na ba Young Grace nyine bino bantu bamuturumbutsa muvuga nabi biramurenga element bifotoyezeje imyaka ba element birwa bikuba no kuranga mu video ngo barakundana ngari kumucurangira nteka yuko yagwamaze kubona umwana w'umunyarwanda muri production anga mu Rwanda urwango bafitanye Bruce Melody wawe wahaye inka wakuye inka y'ibihumbi 700 ndabivuga ibihumbi 700 ukabereza Bruce Melody ngo umuhaye inka nk'umuntu uzagaciro kinga umwana witabagosha yego ukamuhereza ibintu nkabi inka umushumba nkawe byarangiza kaguturumbura here hasi ejo akakwima korabo burenda kwereka nibanga bakoresheje kugira ngo yagoba muzimye rikurikiranwe cyane uri hari ukuntu bitangira kuri fondasi ukabona ibibazo dabije uyu nguyu nyuma yo gukunda n'umuntu bitayago urumva bakunda igihe kingana n'imyaka natari n'imyaka ingahe nibiri numwe yanabishyizeho muri yabaruwa nayisomye bakunda n'amezi ngabiri man bira bintu birarenze bro gukundana umwaka cyakoze yamaze kubona ako dabije nuko rarakuze imyaka 34 yabonye cyagonda kitavugana yagwa harya fite ngai 29 cyadabije cyamufatiranye
Yabiju warasebye. No gufaterana abantu bakuvumbuye none kuvuga ngo yavutse niba ari cyenda kangahe. Ah dushaka kujya kubijyamo cyane. Ariko ibyo byose Dabije aramuruta. Baramuruta. None byarangiye rero Dabije ku myaka 34 yafashe umuntu bitayago wari mu trading icyo gihe amukubita amafaranga n'umufungo yagarasara. Ibaza wemeye kumuguriza amafaranga miliyoni. Nangana ngo miliyoni zigera kuri 3 no kuri 5. Siko bavuze ra? Sha yago nawe akora iki utavuga ngo ndi umwana sha. Wasebeye muri hudu nirwo ndagire inka. Uri kumufunga na gutyo. Yagiye mu Burundi. Ashooting indirimbo nawe bita swing. Ageze za Nigeria akora amakora ya live ateye ubwoba. Abantu bari kavuga ati yaguye amaze kugera byarangiye. Ati tipe afite amafaranga ya kasa mutwe. Kumbe ni Dabije urimo yamena mufungo. Kandi ngo Dabije yagije amafaranga bamurogeje. Kora ko nizera amaze kumukoreza umudushya. Urumva? Ndi mukobwa wa mutaya mu mugatego. Bahara mufunze sha imyaka. Dabije bahara mufunze bitera kiraki cyakujya cyabakitaga ndi hari. Ntago muzi. Nawe yarasoje ntaziragira. Arasete nawe ntazinagira. Siko ya kina dino abantu batazwe. Niko yajya bacisha bi. Ariko icyo cyaha umenye neza yuko bakimpanaguyeho yarajuriye kurarangira. Ubu ni umwere. Yarakuyemo n'inzu niko bavuga. Ubwo nyine yitwaye neza. Hagasa nusiga yasiga mbona abantu benshi hasigaye ariko rero sinzi niba ari ukuntu bimeze. Ese nka Titi Brown imyaka niyo yarabyinye kuningana. Titi nawe yavuye hehe? Yavuye imageragera na zaragafashe. Titi Brown ariko yari nazagira ikintu nagira kimwifuge nawe gati. Titi wamfura reka nkugire inama. Bakina ubu besto n'ubu. Mukecuru yaje bigufate ako kajya mushana ukuri kw'Imana ni gatoya. Kanyambo ni gatoya. Kanyambo nakana. Hari igihorihori wabonye afite se mu mutwe. Kanyambo se? Eh. Ariko kanyambo n'ukuri kw'Imana ubwo nta bitaye kagira. Nyese ni ngombwa bitaye binini. Sinca kuvuga n'ibi bintu bisubiyemo bivuyemo. Ejo bundi nagiye kwa Kiramana ibintu bari ukuntu bandebye narabibonye. Ndabyibutse sha. Eh. Kandi no operation nimaze iminsi marekuyeho. Eh. Vuga bya by'ukundo rwabo. Bitewe nuko ngo yamuteye gitwe niba cyarayobye n'ibindi yabaye turumbuyemo simbiza. Urabizi ko ibyo bintu byavuzwe. Dabije. Nyuma y'izo kesi zose amaze kumutumira amafaranga abayahaye yago. Nawe none ngarayamugurije ngo ntago yamuhaye bora ngo yamugurije. Sinzi ni mapure nabo baranandikiranye. Numvishe none abakobwa basangiraga nawe urumva na Dabije bari kumwihinduka. Umenye inshuti mwari muri kumwe niba arizo mwari muri kumwe ya ndirimbo yawe wasohoyesha ngo bita ngo body. Hari hano mikobwa. Let me feel my body. Ni Ndi bora yumvishe. Ndimbo nimbi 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 ku rwego utakumva. Kandi yakozwe ni mu master. Ari MM aryo ngo Jay Puzzle. Yeye ya mbere yakozwe ya mbere yango yakozwe na Ayorash. Ako ndaza kuvuga ibyo bintu. Bamaze kuva mu Burundi buriya induro zatandukanye urumva kuko yago mu gihe barimo rakora ndirimbo bita urumva ubita ngo swingi. Niho hantu byaje kugaragara ko umukobwa waje kuzamukira yagoyanga gusubiza amafaranga bamugurije. Aya mafaranga Dabije yamaze kumuguriza yego byabaye ngombwa kayamurengeza ntiyamusubiza. Nkuko byagenze kuri yago umuntu amuganga amafaranga agahitamu funyikira akantu. Kuko buriya kuri case hari akantu umuntu witwa ngo mu minsi wabaye mu Rwanda anga sinzi niyo muzi shishaka kuvuga izina byarangiye agera ikibazo na yago bitewe nuko yago ngo buriya ngo higeze kuba case yuko ngo bigeze gusohora ngo saga yuko ngo mu minsi wasebye nawe ngo yaje kumpamagara ngo yagara mutumura biramurenga aramubwira ati ngo yagora mutumuye ngo mu minsi birarenga ngo aravuga ati ngo tuzuye kumvugisha ngo ruzuye kuko ngo hari foto yasohotse ngo yago ngo bakoze masking ngo bayiteraye muri photoshop ngo ariko no mu minsi ngira trading cyane ngo mu minsi amagara yago yago ngo aramutumura birabarenga urumva iki ndi kucyumva yago barangagira ni ngo ari umujinya nawe niko nabonye bavuga ngo afite depression. None inshuti yanjye sha yarambwiye ngo ibona ameze nk'akana ngo yago ngo nyine ngo arahubuka. Usana ni makaca. Ora ni makaca. Makaca kare umuntu uhubuka ahantu hose abazi kumenya. Ibaze yuko urumva byarasi niyo umuntu wanditse comment aravuga ngo cyagiye ex dira bamufata nako ex dira barajya mufunga. Cyagiye ni magana na ntuze na The Ben. Buriya ngo umuntu wita ngo makaca yaranditse yarapoze aravuga ngo gakomani ngo nawe rugusaba imbabazi ngo nuze ngo jarase tayandika muri comment ngo gurahubuka cyane. None ngo nayagonga hubukaga
Ose yagarahubuka ibintu yavuze muri labora mwumvisha atari byo. Mani, ngabwiza abantu kuri menye neza ko ibintu yago yavuze yari 99% n'ibyanyabyo. Kuko yago magambo yavuze yarakomoje kubatinganye. Urumva ukuntu bagenda bahana hano. Ndaza kubwira inkuranga. Dabiju amaze gutuma amaze kuva mu Burundi hanga amaze kugiye mu Rwanda hanga induru zamaze kuyinduru yagubura ngo baranamureza amafaranga yemera kazayatanga yemera kazasubiza ibyo nabantu beje barabivuze sinakonyera kwivuga iyo bamaze kwemera ko amafaranga zayagu azamuha yago niya yamuha aramwihorera aramureka Dabiju nibwo yafashe icyemezo aravuga ngo ugomba kuma amafaranga yanjye nibwo mwaje kubona umuntu amara amajwi yasohotse yagarimo abwira ngo umereye nabi mfite amashusho yawe turimo turakora iki bita ngo ka kirisenze mu gitanda nkwidunda unyidunda nkwidunda unyidunda nkwidunda unyidunda biba yasaga Dabiju amaze kubona ko ibyo bitaze kugaruka atabuze gusubira inyuma izo video inyuma cyase ngo zisibe ajyana ikirego muri libo kugira ngo ahabwe iki ubutabera kuko bigize icyabira bintu nabyo n'umuntu ugize icyaha yego ariko yego ayo mafaranga nako akariye ko akari umugome ure ngo Dabiju yera mustresheje kurwe gutakumva nihandi ngo byasengaga ngo yago urumva gubura ngo no kugira ngo wera ngo yigi ngajombe gitwe ngo yasanga manejere bamaze kukijyana urumva ngahuba se ragitera he kari shakira kandi kana induruzi kabazibaye ndu bura ngo warukuntu ngo no ngo na relationship ngo itari neza bura ko ngo baranashwanye barange barasubira barashwa uyu mukobwa bamugira inama yo kugira ngo akore indirimbo bitewe nuko yabonaga bikore kanga bikundanye birajyanye bahuza amanyo barogana kubera yuko niba yago baramwanze indirimbo zo zikabambe sha Dabiju nawe urimba nabi ndakubwiza ukuri zari ndirimbo zarasebye zirandirimbo nimbi hera kuri indirimbo yasohoye ya mbere bita ngo gahita gishije ngo ni jamais indirimbo ita jamais nubwo yakozwe na Bobo Pro igakorwa na Yorashi urakeka yuko ko biraya bintu byakumba gutuma irandirimbo ibahite yaraje na flopping kandi ubuka neza yuko mukiva mu rundo ariko watangiye kugenda iyo ndirimbo ushyira amagambo cyuri umuntu bitayago ira ya kabiri nka ni mama bade none ya kabiri ngo body noneho iranuka mwaje muri go stress tukabereza sound nzima wagiye kuri Jay Pazo Jay Pazo hako ndirimbo gogo ni Pazo nzaguteza muhira ajya kwereka bya bigoga biba ngo byiza byabyaye yabwiye ati ngo mbega ibikoga byiza byabyaye ariko ndashaka kugira ngo tuvuge iki kintu nyuma y'izo saga zose zazimaze kuba urumva Dabiju we ikintu yatekereje ni kimwe yategeje kumushyira muri libo ariko ndahita nkwereka impamvu yategeje kumushyira muri libo buriya hari umuproducer mu Rwanda ahangaha wemeye kugira ngo afashe umuntu bitayago amukore indirimbo ya mbere ashyiramo n'amajwi yeye kano producer abantu bamaze kumukotinga ari benshi cyane biri kuvugwa hanze ko ari bita Element L nakubwiye ibi bintu ko Element yamaze kwijandika sinyamuntu aje kubwira ngo abanze abanyarwanda ngo Element yamaze kwijandika mukavuga ngo Element gukuntu ngo mubare akantu kitonda ngo afite ibiki Element yamaze kwijandika kugeza afata umuntu nka Makata wasebye bavuga ko ari igihubutsi mu gihugu cy'u Rwanda ni jarasa bivuze ibyo bintu yakomeza so yibonye se avuga ko ahubuka biravuga ibyo bintu arangije atuma umuntu bita Makata mu studio ngaje ku ibindirimbo z'abahanze mu gihe cyera byagiye bivuga ngo Makacha ngo ari kwidarapa ngo coach gari ngo azamuha amafaranga si yidemaritse se yari yidemaritse bamukubise amafaranga bamukubise ngo niba mubizi bantu muranga mu mbwiye mukomeye ni 50 ngo iki wabase mu gihe ndi ndebuze mu mezi 50 ni 300 by'idolari bitatu sha nese ko ngomeze gakantu akizi ko ushaka kubyaka ibyo bintu Makacha Makacha umuntu akunda kugira ngo numukenere so warafite Makacha yashoye no muri filime shume ubafite amafaranga ashoye no muri filime man ubu bitatu by'idolari uko utazagira ukabona abakire mu amwereza amafilime ngo ajye kuyakora urumva Makacha man yarakize Makacha yarakize kugenda akajya mu masi kuko nahita nkubwira n'umwana umupeti wa mbere fata umupeti fanta yakoreraga wa mbere urumva uyu nguyu ni murakora muri 5VM urumva uyu mupeti bita ngo compressor se oya na agapeti kakwe ni mura fanta iramenyekara bya tara kitandera DS Dora umpeti DS Dora na bara muturumbukanye kandi birengera connection biravuga yuko ngari Makacha biravuga wanze kandi Makacha wamujyanye hari ahantu iradi no yikini none ngo ubura ngo nka studio none bita ngo kwa ruswa kirokoroko sinjakuvuga ubura ngo ho none ngo yagize mu rugo kwera ko ngo Makacha buriya ngaragenda agasahura turimo twose twa turimo evi nabyo bintu ngo birimo
Wameze kwisanga mu mwandiko. Amakuru nyana nyakura hanze. Producer Evi. Eyo Evi. Shara kuri maniga Evi kabisa ndamwemera nawe. Producer bugenzo wa. Tangiye kumwikundishwa. Oh yeah, mwikundisha si kinyi. Ariko shaka muzaza nanjye mba ibiririmbo ngo ndari ryo mwashatse. Ndose tabigirene. Kora ko barafunza amahera yose mana. Nuko uri ku Imana. Yego twikomereze. Ushobora gutebaza rengo ibintu byatangiye ryari kugira ngo yagatangire kwangu. Dabije ubonye ko maze ku kibazo. Bagira ikibazo. Ushobora kwibaza ngo ndwe we mfuruje ubavuze ngo akagira inama dabije kugira ngo ugere uje kumurega. Gere uje kumurega. Urumva? Byarangiye inkuru yange subira ku itangiriro aho yago byatangira umwaka. Urumva? Wigera maze kuva muri TV10. Urumva? Miss Rwanda rimiraba, igihe rimiraba. Buriya yago niyo muntu wagiye abwira the cutting miro finger nje sinya nyina nibindi gabye bidebire. Muri cyaki Jamaica cyabwira ngo bombo clatnade. Hari abantu bari paga. Ano mu mata yagiye kuvuga bombo clatnade. Yarasibye. Nta burasta mufite. Na burasta bro. Nta burasta mufite. Mutarame kibita dignity yo kuba rasta muri mind yanyu. Kuba mu rasta bigira ingendo bigendwamo. Ntago uvuga kwijandika. Baguhaye amafaranga no yasubiza ngo bombo clatnade. Ngo baguhaye byose uri byo ngo bombo clatnade. Ukuvuze bombo clatnade. Bombo clatnade. Bombo clatnade. Inchuti ya Dumba mwaje gukora ama live niyo amaze guteza inchuti yiwe bombo clatnade. Muragurukana. Mwega musobanukirwa ibintu neza igihe umuntu bitego pondati yakora kuri TV10 Miss Rwanda y'imiraba buriye yarafite access kwera ko umuntu byamaje kuvumburwa ko batangaga makuru kiragi bitabi gusohora neza ayahereza mu tadecat kuko yabize neza Miss Popularity mu Rwanda zanga mu Rwanda narabivuze umuntu azigizemo influencers danje ni decat urabize bi yafataga umuntu akamukundisha abandi fata ba Josiane banga ba Miss Josiane baba ngo batarukaga ngimodoka ngo bagasimbuka bakaguhaza umuntu wa postize cyane bikavuga indu ni decat murebe ibintu muri postize z'acyenda bikubwiza ukuri. Icyo gihe nibwo umuntu bita decat bakimara kumwima makuru ko bataruze kumereza makuru urumva ya Miss Rwanda yese afata ifoto yo bita ya Gopondat ashyiramo umurongo utukura muri rogoye arayiposting yese amwica kumugaragara aravuga ngo ngenda kubaninze karya muri so yonyine bivuze nakira kiga kidakitwa ngo just kwiza cyarabivuze ku muntu utamarone ngari maratundu mucanga Karibu natunu mucanga n'ukuri k'Imana. Je mwana ibonye? Epa sa kugira ngo umuntu amarone bavuga ngari maratunu mucanga. Nabakobwa bamukunda. Bamugize nuza, bamugize bamutipe umwe waririmbaga indirimbo za nuza. Indirimbo zingabo. Aya hakose marubye. Mujye mushyira mutiro mwamfara. Nge sinya nkora politika aga. Muhe rwose ariko da. Twikomereze. Ariko narimo kubaka inzu yavugaga. Cece kare ko sica kuvuga ibyo bintu mu kigano cyanjye. Eh. Urumva? Yego. Uragira ndadeshe. Ndakubwiza ukuri ko rutemera gutora ku gipfunsi nge ntago ndi kumwe nawe. Urumva? Kawuri darapye. Nge ndi darapye man. Ejo mu muntu warije kwamaza yago muri ku murongo w'imbere. Iki? Cyakuziyanika shauram uramunigara renze man. Ni muremure. Saliyuti kabisa. No mukamenge muzatora. Shaman ngiye oya karabange nta ntwe mukamenge. Kamenge karotu kwa kisizi nge sine. Nge ne muri karabaye. Urumva? Yego. Nana mubonye mbono kuni gisoda cyane. Nyine ni ntore pe. Inori rugize yatojwe. Eh si ntora gura mayegi kabisa. Man, kwikomereze. Urebe neza ibindi kukubwira nyuma yaho yago yanze gutanga makuru kuri Miss Rwanda bivugwa yuko umunyamakuru bitarakinze imana ari wemeye kurya kantu akabitugukwaha agatanga makuru ibintu byose baye muri Miss Rwanda kaga bisunika biravugwa hanze yuko ari rakinze imana wabikoze ibyo bintu yago yari yabyanze yago batamucije mu murongo urwango rurahaga uragumya ngo urugumaho ngaho none birangira umuntu bita urumva Dekati urumva ashatse ikintu yakwikurisha kubakire umuhanzi arugeze icyo gihe mu Rwanda ninde no mwibuka haribwa ninde Bruce Melody Carive eh mucyaje ntago uko muhanzi warugezweho yego namwibuka Bruce Melody cyaje arema aratwika afite indirimbo zidunda mana mu Rwanda hanga ibinyafurimo barasohoka bakene so bagenda bidunda induru zarabaye induranga birangira abaduro kizigenza no bo ba star producer bakuraga no bitaga element gerema arazamuka muri country record no pujere maramena amafaranga trust music abari muramweza kazi agenda kina diruziruka
none namvisha makuru yuko aka kanyu bitano pujya swi mahami wa munkambi yabakubise cyo bitango radio y'umuriro breaking news mitanye bahereza abantu mutazi ibyo bintu Rusizi se Rusizi yajanye radio yakinye diru ngo ari campaign ya mukine diru bameta mukuru ibintu tabaho ase bundi radio yari hari ariko mi radio yari hari ubusambira ko tuna rakikoro umuya mukuru agiye akaborogerayo buri yakiriyo nyirusha gusanga wenda amafaranga yabaye macyanga se nari yawe ntabwo ari bana kayagura nkubaza afrika zuza amafaranga bayishyura nyine yari macyavugiraga muri karakarere gaho nyine none ka nkubaze niba yaravugiraga muri karakarere urumva aka kanya nyamakuru akora kuri radio akaba yarakinyaba yaraboroza akajya muri radio akifungira akavuza induru habwe ati ndapfuye birandanje nzaranje kandi bambanye watu bambwira kujye kubona amafaranga urumva man iyo radio aka kanya kabita bashaka kwishyura nyamakuru iyo radio barimo rakora batarabashaka kwishyura umunara radio yarafunze kera Garangiye urumva iki gihe element ko yari iteretse mara fata abastar mu Rwanda ariko naba tekino nabandi bose bavuga nzi bakaza mu Rwanda ngaha urumva arimo atwara ibihembo byose bya Kiss FM agenda byikubiranya avuze ati yago waje gukora karirimbo ubwo icyo gihe yago yarimo arakunda no bitadabisha cyo bite muzo story mu yumve neza ngo nashatse uryo ndanse story yange mu yumve neza nubwo yarimo arakunda no bitadabisha n'icyo gihe yago akora indirimbo amaze gukora indirimbo element aragenda mukore ushoboka byose indirimbo iraryo kuko irandirimbo buri element yari mukore ku buntu ari amafaranga bavuze na fake ni rumors mu bimenye neza yego nagara ya nyaye mu ndirimbo bamukore ubuntu kuri yago yarabura yameze nk'arimo aramureke mu gaya element burangiye ariko kangure nka a producer dukoresha yarwambye tugihura ngewe ngirageza kugira nkwereke yuko ndi umuntu w'ingenzi mwahora na mwahuza na ukore indirimbo ukabona yuko indirimbo nyine yaba trend ukaba umustar bigakunda cyane cyane ko country record yari imbere nyuma ya ndirimbo urumva nyine indirimbo Kiss FM country record buriya na Kiss FM ni mu rugo no muhaye buriya ngo barishyura cyane nubwo byarangiye ngo baramuturumbe mu kirebe sinzi nagiyemo urumva man yashatse kuntu iyoberanya ngafata abakire ngo bahuza ngaragenda afata ngo bamuyoboke ngo nabande bose ngaragenda bazana hari ariko akangubwa zikana uhonye Kevin kad Mwizuko twarenga ngo Kevin kadaya mukobwa ndabade penis cyangwa ni foto na wa mukobwa ndakugura mukobwa wa mukobwa yize ngo utudutim buri gitwara kinjiza rahise wa mukobwa ariko amafoto na monye ariko murusha uburebure wa mukobwa nemeze nkaho ari umukecuru wa mukobwa nemeze nkaho ari umukecuru ntago mbizi none wabonye kuri nyine mubona mbona ntagarakana gato kare Kevin kadaya nzikasahika biteye ubwo ndavuga nisha yatari keza mwana eh ah mwana ariko ni mwiza uri mu moto ako ntago bivuza ko ameze nk'umuntu ushaje Nese aturitse kubeshya mana ubu mimbujimi yamukoreye ibintu atari byanya byo mana twa ibyo bintu rwose urumva se byashoboka mimbujimi nyuma yemeye kugira ngo urumva afate Kevin Kadu managing urumva akuzabona Kevin Kadu ibintu amaze guhura nabyo mana ibaze kugira ngo uyu muntu witwa ngo bafatanye icyana suzi iyi video zaze gusohoka pasteri yagiye gucemba hano ariko ngo Kevin Kadu gafitanye indirimbo ngo na The Ben we iyo ndimbira hari Bicaringe de pe najya kwemera Kevin Kadewe. Ane moyo mbate meje kwanya magambo. Susika seri ku managing asubize. Kevin Kadu break news mu tabizi mu bimenye afite manager mushyashye bita mu yumbu gym. Aho na bavuga ko na mushakiye ni nikibyeyisha. Najya sayika wa mfura. Iyo ngo. Mitavuga ibyo bintu. Buriya urumva umuntu bitango element yamaze kuva muri country record buriya ibintu mera nko bihindutse. Kubera yuko yarazi yuko agiye kuzajya korera abastari bose ageze kuri Yago Pondate yamukubita indirimbo y'ubuntu iyo ndirimbo iragenda banahiti umugambi w'Imana si uwejo azaraba abastari bose barya amafaranga y'inyogwe baraza bavuza induru ngo papa we ngo yagiye kumwanga amata ngo y'ingurube ibyo byose arabivuga ba social mura bose baritereka nyuma y'iminsi cyo batajya hanze barabaturumbura sha urumva ndahagira ngo baminaguye abantu baragaruka mu gihugu nako ngashyizeho nago nakibagirwa Birongera bigera aho umuntu bitego pondati byarangiye ikize element yamushyiragamo kibuze kugezo element yabonye yuko yago atazigera mu amafaranga kugira ngo akore indirimbo aravuga ati rero yago indirimbo ugiye gukora cyase wasoye twavuganye yuko wenda nigera abantu bayikunda amafaranga azavamo ngiye tuzagabana ku nyungu yagaramutsembera kora kuri amwana rwose wari ahantu tabagwe akunda umufungo cyane byarangiye umufungo none kintu nakubwira ko biri kuvuga hanze angana vumbuye mutazi nuko buri rwango rw'umuntu bitaye agopondati harimo element
akimara kubona ko ibyo bimaze kugenda gutyo batacyumvikanye yaga amafaranga yatsindiye ataruzo ko yamusubiza byarangiye ahise avuga tereka nze nkore ibintu gukorera abahamagaye umwanzi wa yago wa mbere nakubwiye yimye makuru mu cyo bita Miss Rwanda mhm yago yimye makuru de carte muri Miss Rwanda de carte aramwanga biranga pe ashiramo n'umurongo utukura muri yago TV show no element arongeye aramubwiye ngo yago yarampemukiye bigenza gutya na gutya no de carte yarishimye aravuga ati mbonye aho nguhera nibwo agiye kuba ndirimbo za yago no ziragenda zirangwa nga mu Rwanda sori gato urumva zaragiye zirangwa indirimbo za yago zirangwa mu Rwanda nga birabarenga yago no tutaje vuga ngo yigize na depression ariko ndavuga ngo mbonye umuntu wahiwe na depression ngo reka ngiye twibere inshuti abarantu rumbuye nanjye ashaka umujinya wa danje bona baye mirene ubwo mba mbagendeyemo gutyo ubusigaye ni gombo roganga kuri internet ariko kandi yego ashyizemo nakaro kamwe yavuze ngo aba bantu koko ba Godfather urumva ngo afite ururimi rwuzuye mu kanwa mvuga ko ikigi kigiye cya Godfather ndacyanga cyari kira kiniga ni igitinganye bro aba niga batuye ari ahantu yavuze ngo ese undi bakora iki imana deka tuzikina kora sinye ndamuze agomba guhora yishe kubera ko ubutinganyi bwiwe mana ngo ni igikobwa no kuri kimana cya dekati ni igikobwa sha nacho cyari janditse cya dekati muvuga ngo hakiriwe kibwo giza puti imano cyari janditse baragitobora nk'abandi bose uyu nguyu inkuru yageze ku muntu bita Dumba umubandi ugenda ucika hakirikare Baduma kubera kubazi yuko ari we muntu wa postingaga abastari mu Rwanda hosting zanga muzabirebe neza mu bigano bya yago umuntu bita ngo Dumba niwe muntu abisuragamo uzibuka ibigano byose ya postingaga urumva harimo umuntu bita Skaito uzabibona ibyo bintu urabyibuka ibyo bintu Skaito yabaga ariko na bayago kiniki naba ngo nakiro kita ngo na ibaze kuba mwangishije umuntu bakageza kuri Imani uyu muniga ngo ufite ubwo akazakubita umuntu akiruka ngo niba kwita zero yakamwana baramwangishije mpaka yakamwana na bamuvaho nayo baramutwara asi ajya kwa Manibudo kuri Exlide ajya kwa Manibudo mani inkuru iragenda isubira rudubi yago yisanga hagaze wenyine Godfather abafatanyije n'umuntu bita de carte induru zira abaspace ziraguruka kuko niba nkumbije amagambo yavuze yakotinze ku jambo yavuze ngo urumva aba batinganye wagiye kuneza we dabije ninduru zawe nibikureye none byarangiye urumva rwagwanga element yarafitiye yago urumva rwuko urumva mana skiye hano mana banzuye hano ndi kukumva byarangiye rwarwango yago yarafitiwe n'umuntu element urumva ruramuse rukagenda ku muntu ta Bruce Melody kora ko na Bruce Melody buye na yago ntago rwacara rwaka yago yari umufana wa Bruce Melody kugira gutakumva aravuga ati mana bitewe n'ukuntu nkwemera susuka yagumaga ibiganiro byarangiye induru zihindutse induru yago yafashe amafaranga yombi 700 atuwe ahereza uwita ngo Bruce Melody amuko yazi icyo bitinga aku inka bworo amuhe inka ibihumbi 700 ariko yago yasubiye inyuma ajya kwaka korabo uwita Bruce Melody aramuturumbura amuvugiza induru avuga ati rero ntabwo uri kuri revo yawe ngewe mfite umugire ko ucigaye karomba arimo aransiga ikimuri yaba ngombwa ari kibizu nka gitamira urambwiye ngeze kwiriruka nawe uri gutuka batinganye banga yago baramuturumba yari rukanze abona ntabwo bishoboka ahita avuga ati nayo sinzigera nkwijandikaho ubwo ngubwo rwose rutangiye urwango rw'umuntu bita yago no bita Bruce Melody mwumvisha rwaturutse yamuhaye amafaranga amakora avuga ko aryanga amuhe inka babe inshuti kwa kundi kwiwe ngo azamugure nyina muri korabo Bruce Melody aravuga ati ngiye n'umwana shaka Kanombe ntabwo ngiye wambwira ibyo bintu yaramuturumbuye da korabo birapfuye Ariera wezi nawe yese aho yahisabizamo Ariera wezi nawe urabizi neza ko Ariera wezi buriya nawe yagize aricyo asaba hariye ndaza cyo ndikorabo ni yagohaza yego se si bavuga ngo yasabye Ariera wezi ngo korabo umva baraturumburanye baravuga ngo ntabwo bishoboka ngo ntabwo yakorabo kubura manager Ariera wezi ninde inde manager wa Ariera wezi eh bamwita ndera cyangwa ni wa muntu afite icyapa nuba hanze wigira udusatsi byo cyorokura kugendana cyane gashuke na mata wigira utuntu uya oya una wikigeje ukunda kugenda ni nkotanye eh nkotanye ni wazare we manager wanuza wa Railways eh
ubwo ngubwo byarangiye yagwa muturumbuye biranga biteye mu rwango rwo butadekati kuberako bazi neza ko ndumbi gena tuzabipostinga tazana ba hostinga ba dekati bazazabihostinga baravuga ati uyu muntu yo turamwihuma nakira afite kizima niki baramwanga yagusanga baramwanze mu Rwanda hanga imiziki yago byarangi ibaye zera hanga abantu bose bavuga nuko bayigize expire bavuga yuko bidashoboka kakanya none rero byaguye ku mwamba wa nyuma abantu bahize yagije cyose muhiga bagiye kora bona dabijo na warahagurutse ati uyu muntu ngiyame muki yago byarinda bavuga byo guhuka byiwe ari umushiti wanjye yambwiraga ngarahubuka yese afata record aravuga ngo ndakumena umutwe ndaguturitsa ndakumanya ryo bintu mwabantu mwagiye kumva mwumva barabivuze urumva izo audio muze kuzishyira abantu azumve urumva biba birahindukiye bisanze nyine yago yamaze kwimenenda yego aramubwira ati ngiye afite n'amashusho yawe atuma turasayikana urumva uri hejuru hasi hejuru urumva birangira avuze ati ndabishyira hanze mura twitibitse ibintu byinshi cyane utamenya twitibitse ibyo cyane ari bya caguwa nibi ngo mperuka kera ngo nabyago dufata nibindi ni ibintu byegize ibintu by'Imana kuri twite na Romeo byaragafasha mana kugeza mu hanze abwira mugenzi wako ati we nta kintu zigera nkora mana sinigeza nkubwira ibintu bya krisisi mu mwijandiko wabari abantu kubera yuko urabizi neza ko ibintu byatumaga buriya Brian ashwana n'umuntu utayago nabyo bifite impamvu mana itekereza ko abimfurese bose bari mu Rwanda hanga abanze yago n'inshuti zose bari mu video ba Brian baratonganye abakobwa bose bakoraga nayo baramuturumbuye bigeze no ku mukobwa bakundanaga aramuturumbuye bahise bavuga ngo rero dabije tugiye kugusupportinga cyane kugira ngo umuntu bitayago umurimbure ah niba wumvise ikintu bita space godfather hosting ejo turi tariki zinga uyu munsi mpite mbikubwira munsi si tariki 26 tutariki 26 itariki 25 nimugoroba ni 24 nimugoroba nako 25 nimugoroba 24 nimugoroba itariki 24 nimugoroba space godfather yakoze yarakabirije arakabiri zirangurube yarakabije birandenga mbona yuko ishaka kugira ngo yago bamurohe kubera yuko mbere ya byose mbere banze umva ikintu cyambe yagafite abanzi benshi sinkanje yago yari ijanitse kugera n'abatinganye bamwanga urumva aba ba godfather n'abatinganye yabavuze nabi arongera ijandika agera abakobwa bose bamwizeraga bamwanga bari yarawezi baramwanga barebo urumva aba bahanzi ba azajye ufata bushare bakorana ubwo ukunda bayaranze batinganye ubwo na motion ntago bakunda ko motion urabize nemara supportinga bushare yego ubwo yagagomba gusubira hasi agasubira no monitor bitray bakora ikigano cyambe ko nawe yashwaye na motion gikundi kigakomezanya nabonye yirato ngo nawe niho bajyaga bakorera ibiganiro nabo eh Nese nago amaze kubona ako kukimuterewe neza mwamaze kubona yuko bitch yamaze kujya muri motion mu batinganye yago bagatajya mu space yago buri ntaga ari umuge sigeze nani jandika muri ura bintu buri ahubwo buri ngo wamurega ikintu bita ikibaba ngara kimena bombo clatinad ngikimogera kinkogora mu gitego yari mugoro ngo iminwa yarumagaye ariko yongera avuga ati mu bantu bakoze byahanga mu Rwanda basamaje abana ni nge muntu mubi mu bantu bakunda igitsina namuhire kabamo kwerwa koresha ndaya hanga bigeze bamushyiramo Yagaraga gushyira mu mwandiko wose si wemo amagambo avuze muri gihe rwumwe na disk rwose nayibutse ngikize ngo mbega ibikobwa byiza bya bya byatekeje byatekeje mani inkuru iragendera zamuka kugeza kuri rwa rwego naje gusanga yagari umuntu wasebye mu Rwanda hanga ku rwego gutakumva abantu baramwanze Dabi jo nguwo nubwo mwaje kora muri kirwa giye kugitanga ni kiza nacyo cyarabyaye ngo biraye uno byaje shanga wagiye na gukindira mvuga ni cyacya mana usi none giye kora mbona mana cyakiraya cyakindi bita Jackie mana usi kora giye kora mbona buri diru yakoze vuga ngo ni gishiki cyanjye mana indese buri diru mu Caritas bari mushiki wa Jackie se ngo ni musaza we ngo ni muzaza we eh bizamukora buriya Jackie niwe wavuze ngo ngo cyaje pastor bitango ngo noheri ngo nikinjira mabone ngo kizaheramo yavuze kuzaze ngufungire muheremo none nawe ushaka gore byijya bujura uvuga ati ndashaka kwihereramo hakafite umubuno yakoresheje kandi uramubereye umubuno uramukobwa se eh nyine ni mwiza ariko nago bikwiye kwijandika kuri Revo pe mbabwiza ukuri yuko influence niba mutari kora ikintu kiri kubitera mu Rwanda ngaha
impamvu naje gusanga entertainment yo mu Rwanda yabaye ikintu kitwa kubora abanyamakuru ba bafite ibintu bihaje gukunda amafaranga ibaze naho kugeza umunyamakuru kuri Arabia abaza president b'igihugu Paul Kagame nyiri cyubahiro inkotanye cyane ngo murashyiramo amafaranga urimi n'umuco bikomeza itezwe imbere mu Rwanda kandi ugo rurimi ni twegwa abanyarwanda ufite akamaro ntago ari president wenyine ntago ari excellence wenyine agakurikije yavuga ngo murashyira amafaranga ugusuka umwana urasi umuhanzi azabona amafaranga ati pan byarangiye urumva misembono yuko ministre nako ngo ngo ministeri ngo ngo ishinzwe ngo ngo ngindasira mu Rwanda n'umusyanga mu Rwanda akugira office buriye ntagikora ariko sigaye ikora bayishyize muri nuzo nase nibikora urumva nibikora ni gute urumva umuntu nkazo trap aso nimba tukana akugira ngo ministeri ijya kumureba urumva man hakaza rib rib ifite akazi gakomeye cyane ko kujya kureba ibyo bingibyo hari abantu mu raterana ibyuma amajoro hari abari kwiye amazu hari abantu bwo baragira ngo ugasanga yakuze ibyaha biteye ubwoba akugira ngo bajye kuri ibyo bintu ministeri ijya kuri ibyo bintu rib kare yaje kubireba iyo ministeri mbikora watoretse kubeshya ibyo bintu nabikuye ku magambo umuntu bita urumva iki ngiki bita ngigagi y'umugi urumva uramuzi ngagi y'umugi ifata ku mavuta eh niyo wakotinze aravuga ngo niba ari batangiye kwijandika mwe ibintu ntago bisa neze ni live yakoze urumva abantu nka baskovia niba bamaze kwipanga akazi bakumva yuko bagiye kuba abanyamakuru bakaba n'abacamanza ntago ibyo nibuze gukora murya kora mujye kubona entertainment mu Rwanda hanga yamaze kuba muri Kenya induru zivuga imihugu byose bavuga ngo induru zabaye kandi ntabwo tubikeneye mu gihugu cy'u Rwanda umutekano ni wose ibyo byose biri imbere cyane izo ministeri nizikore tumenye neza ko ibyo bintu zikora ari bya nyabyo urebye nk'urugero duhera nko muri Amerika ngo ubwize ukuri mana imiziki yo hanze hari imiziki yemeye gukira kuri televiziyo ariko kuri YouTube igakorwa wari ibyo bintu indirimbo zirimo ishego ntabwo mu Burundi bazikina no mu rundi bubwango barakene ntago bazikene zigumaho kuma YouTube za ba Diamond bafite ama televiziyo bazicishaho mutazishinyara zikinira niyo mpamva hangaha mu Rwanda hangaha iyo ministeri ntago ikora ngenda bivuze n'unyanga uzanyange ukoramo wese simuzi gusa ariko ndanyanga zanyange twe twabaye victim ite niyo story nibyo bintu mwirwa mugomba mufite akazi aho ngaha mudakoresha mwirwa murya amafaranga ngo ngo bahereza simbizi nyange ngiye mvuze ibi bintu byarangiye aba bantu bitwa bayago umuntu bitwa ngo akasa mutwe uyu ngo bise ngo ni godfather ngo ni iki mwiri isi nabona dekati baje bahurira ku icyo kintu babwira dabije ko agomba gutanga ikirego dabije ikirego baragitanze yago ngo ngo ikintu kiraza kumubaho mumenye abantu babiteye n'abantu yikomye n'ibintu byabaye kugira ngo ubone yuko aza guseba kuri level n'indirimbo zivuga ngo arajwigira ngo mpaka kugezaho amaraso aturuka amatwi y'abantu ngo bari kumva indirimbo ze izo space zose bagiye bazikotinga bagenda bakora amagambo ugasanga comment ya nyuma mbi ya nyuma niyo ibaye ya mbere mu Rwanda kugira ngo ayikotinge umuntu ayikotinze ari umuntu bita ngo the cat ngo puscat cyakuza yagagira umutima ukomeye nawe namubonye nawe nishanyaraze murebe kuva icyo gihe cyose igihe byahereye kugeza inangaha Miss Rwanda zigomo aba bantu bose birwa biruka nkangaha abigeze bijane umunyamakuru wese utarigeze akora ibyaha byo kugira ngo arye ruswa ngaha mu banyamakuru bose nzi nahaguruke ntiwamutera amabuye agira ibyo yikorera ninde kutanya kwipanga ngo dai kwishyira ku Rwanda se wowe ntangiye mvuga ibyo nawe ndukora imiriro yawe yese nge ndimo mani nkubwiza ukuri yuko urumva uyu muntu bitayago ntaga ari mubi sinamwiza kuko buri amakese yagiye asoka nyuma y'ibyo bintu ni menshi ariko yago ibintu arimo arahura nabyo akwegura nabyo ko abantu yahuye na abantu ariko ubona nabo bafite imbaraga zikomeye mu Rwanda story tuyigeze hehe rero story ndokubwira ngaha nuko umuntu bitega kanya igiye amaze kugera muri kiko ngo arimo aramwirukanka abantu bose bamwirukankanye kugeza ajya muri kiko bakaba batangiye kumurega ubu ngubu nituzaye iyo kiko rurasohora bitegeje kumva ikibazo kuvugaho nyine niwe uroko buraza kumurya urumva kwera ko ngakize mu byo gukangisha urumva ngo yarakangisha ngatera n'ubwoba buri uyu munsi umuntu witwa Makaca nayo yamwadutse oya ira ako Makaca ibintu bavuze ko ari ibya nyabyo buriya ikintu nkunde nakunde yago yagugeze wumva avuga umuntu bita Makaca mu izina yavuze ngo ryari itsinda yahejeje
Ntese niba yabivuze mu buryo bumwe. Gucyamakaca. None umakaca nawe yaje guhita nawe abivugaho. Makaca ibyo ni kwireguraho. Warasebye maka. Umva kuntu yavuze. Umva kuntu yavuze. Ngo depression yo muziki ni mbi cyane. Umunyamakuru yigize umuhanzi igikundiro yarafite gihinduka icyangiro none aragenda arenda gusara. Nukwirirwa yiyenza ku bantu tu. Ubu se nkanje utangiye kunziki musirika. Warwanye urwawe nanje ko mbandwana urwanje ndabizi ko sati yanje urayibona nziko nacyo dupfa na kimwe ariko ndi kwibaza icyo wanzishije. Ngo nkakibura gusa niba ushaka ko turaburana ndi tayari na kibazo ariko niba ushaka amahoro unsabe imbabazi kuko iriya ni harassment brother. Nakoze imiziki imyaka 10 nyigiramo igikundiro wowe waburiyemo bro I'm living legend none wowe n'imyaka 2 gusa imiziki yahise yikizina ryawe yica igikundiro cyawe warangiza ngo imiziki yarananiye. Think twice brother man. Yo ntago man yo nkuno bimeze urumva utugoro yo nkuno bimeze aza kutwereza jado aze kuza kudushyiramo uzi niyo ndikumva ngo kuno yo natwa dufoto twabanizo sha ugashyiramo ntare baze kureba yo nkuno bimeze urumva nuko umuntu bitamakaca urumva buriya nuko abantu mutazi ibintu ngereka mbabwire umuntu bita makaca ngiye sinjya ndimboga urumva nuzara ibigano byose ngiye sinjya ndimboga makaca ntago uri umukiranutse makaca wo ari janditse ku rwego rw'uko wagiye niwe muntu wa mbere na we no bita gufata ku mavuta urumva ni mwe abantu mwazamutse muvuga ikintu urumva coach Gaeli ari we muntu mubi wa mbere jo kwicinda entertainment ya Rwanda ntago yaratamitse mugeta muziba uri mu kizuru cy'abakire. None umuntu mwari muri kuri case mwari kuvuga ngo yagutanze urugero ryo wakoze utanje kwivugishwa amagambo ngenda kuraburije ndarabuje ndakuraburije abantu babimenye neza ibi bintu nawe uri muri case nawe birimo ibi bintu birimo nago yagiye kukuvuga yaguhumetse cyangwa yakurose mu gitondo gahita kuvuga urumva ahubwo wowe urabizi neza kuri kwisanura ku kizuru ko tigare mayo gusukiye amafaranga wowe na kasuku barimo ari amafaranga wowe na narigani muri mu kizuru kimwe ari kwahereza ibicene man wena ntago baguze kuri peroro gusura coro gakunda wibuke neza ikiganiro wa muhire wakoresheje umuntu bita makaca urumva ari kumwe no bita ari kumwe no bita jesquiza namuzose ikiganiro maza kugisaga kuri icano urumva my entertainment mu kirere hasi kiriho urumva aho makaca yale marirata ngo umuntu w'umukire urumva ushaka kuza kamwipanga imbere akavuga uburyo ubukire bwiwe ubwo wabyiyemere yuko inda y'amafaranga uyikunda nawe urayigera ko kukurana amafaranga kandi ukunda abadesibo bafite amafaranga nese reka nkubaze makaca ubu ngubu aka katoretse kubeshya neza amafaranga bari bavuga ko bagiye gufungura ikigali wate ikigali harya bita ngo iki kigali univasi bajya kwifungura ntabwo bamaze kwipanga akazi fata ku mavuta ntabwo guturumbuyeho wende kurya amafaranga makenya ariko ibyo bintu biragaragara ko n'ubundi ibintu wari ubirimo nawe umwandiko kandi fata ku muvuto naye byaramuturumbuye ganaga gahita mutwara akazi ase kankubaze ibyo rero ngo rigane yamutwaye akazi fata ku muvuto ziko byaje ibintu zirasagaza zose raba uzi nkura bitiye se ubundi ubwo ngubwo hari nkura sose bita ngo gihombo urumva iyo nkuru n'utayizu ibanze uyimenye neza aho basanze umuhanzi Roscana ubutunyeje mu yindi myandiko nani mu yedira umuhanzi Roscana byarange ngo rubamwita rubango Roscana aho byaje kurangira umuhanzi ita Roscana urumva basanze yari demaritse ageze kuri televiziyo ari kumwe n'uwo bita ngo mwisi bariya kwa nuze aravuga ngo indirimbo food toni yanjye kandi indirimbo ari kumwe na element kuri tayi urabyuka ibyo bintu yego ibyo bintu byateje saga ikomeye cyane kugezaho urumva Roscana abwira ati ceceka ikibazo cyawe uzajya urya amafaranga uceceza indirimbo nagari yawe urabizi neza ko element ajya hanze ariko na Bruce Melody Roscana baramusize urabyibuka yego niyo mpamvu yose ngo imegere bigaruka uyu nguyu fata ku mavuta ikintu azize kugira mu turumbure hariya ntugere ngo nuko shata ari ipanza akazi byakunze yasoye inkuru yuko ngo basigaye bamwita ngo ni gihombo amakuru hanze arimo aravuga yuko fata ku mavuta ari ubwo bwivugiye ngo
iyo bari gucatinga muri studio barimo baragana kuri code zabo baravuga ati dore igihombaraje kubera ko ngo yarabahombeye Roskana we ngo yarabahombeye nyuma y'ibyo bintu byose amaze gusohoka bigeze hanze baravuga ati umuntu azagiye ubugambo turamuturumbura Rigano Gaju abayipanza akazi nese turetse kubeshya ikuri fata ku mpamvu yari kugeza ajya kuvuga umupira muri Rakio Universe udukobwa uduhungu nabonye twabudukobwa ni kwezo yagenda katuganira so umuvugizi wa Gorilla sinyambona yipanza akazi yagiye kuvugana na banusa ni yipanza akazi za BNB yipanza akazi nyine BNB agiye gusesengura BNB BNB nzakubwira makuru ya BNB nako kugira ngo bigende kuri abasho to castar ngubwire byaba yarahantu cyazo ko nabizi nzi radio nababayinga ntari cyazo kirimo ceceka nkubwire biriya bivuga yuko ugomba gufata umunyamaskuru nako umunyamakuru sori gato umunyamakuru uzwi kugira ngo umutereke mu kazi niyo abavuga ibintu by'ubugoryi babyumve Nye muzi mfata ku mavuta akora kuri contact mwize mbona namamaze iby'umupira yigeze yanariza umupira ahubwo uvuga ati umunwa warakunaniye wowe wipanga kaza ahantu usohora amagambo adakwiye urumva babara guturumbuye uteregaje wa kuvuza ngo coach Gaheri ngo namubuze wapfa ngo mbere kujya kuvuga coach ko nabatagashira ngo ariko mana yaje sha mana we umva nkubwiza ukuri mwebwe ubwanyu mwarasebye niyo mpamvu nkubwira ngo urumva umuntu wita Makacha impamvu uri kubona ari kwirengagiza umuntu wita Yago kuri iyi kesi yiwe nuko Makacha ni mu kizuru cya coach Gaheri muri 155M kandi si anavuga nabo umuntu bita Bruce Melody kuko abanye Bruce Melody impamvu bamuvuze hari amagambo avuga kuri ameza kuri nuko Bruce Melody nawe ntagari inshuti yago baguye amafaranga urarya wanga kugira ngo ukore ibyo mwamwavuga cyase mu bushuti bwawe bukomeze bukomere wigira umuntu w'umustari cyane urwango ruhagurutse hama hamwe rero hama hamwe ibintu bihaguruke ngo kugeza aho ugeza aho wiyanga ukibagisha ukikegetesha sha ngo yari ikegetesha ikinure baragikegeta ni ikibazo kabisa niyo mpamvu nakubwira ngo ure muhire niri kurora kese imeze gutya mwemwe muri ibi bintu mumenye neza yuko yagikine marazira yavuze abantu batavugo yavuze icyo bita ngo LGBTQ ndagiye sinongera gukora muri ibi bintu